mwiriwe neza bene data abandi muraho mbahaye intashyo. Uyu munsi ni ibyanditswe byera. Hari ibintu byinshi mwiyobokamana rya Gikristo wumvise ariko wenda ntubitindeho. Nk'urugero, kubera iki Yesu yishwe abambwe ku musaraba? Kuki wenda batamurashe nk'umwambi ngo bamutere nk'amabuye wenda cyangwa bamwice urundi rupfu ariko apfe nyine? Kuki atanyonzwe mu bundi buryo? Kubera iki intumwa zari 12? Yesu mu nkiko zitandukanye mbere y'uko yicwa no mu gihe cyo gushyirwa ku musaraba, nta ntumwa ye yigeze ihakandagira. Nyamara bari abapampe be ba hafi. Kuki bamutereranye by'aka kageni byagenze gute? Ujya wibaza bene ibi bibazo. Abahoze ari intumwa ze 12 baje kuvamo gute urumbirajana rw'amadini n'amatorero tubona muri iyi minsi? Maria Magdalena koko yari indaya? Umubano we na Yesu waruteye gute? Cyangwa se wenda Maria yari umushoramari wiyemeje gushora imari mu yogeza butumwa? Bibiliya hari byinshi muri ibibazo isubiza, ariko ntabwo ari byose yahisemo gusubiza kubera yuko iyobokamana riracyafite ibibazo byinshi bitasubijwe, ubwo birimo na y'amayobera matagatifu. Nimufunge imikandara yanyu ducubire mu nyanja y'igitabo cyitwa Evre Complete de Bossuet. Evre Complete de Bossuet, turibanda cyane kuri volume yacyo ya 7. Intumwa zari bande? Zakwije gute ivanjiri? Akazi kazo kabaye akahe nyuma yuko Yezu cyangwa Yesu Kristu yishwe? Ikaze kuri Gentil Gedeo Official, turibanda kuri iki gitabo. Byinshi muri ibyo ngibyo ntabwo byasobanuwe muri Bibiliya, ibindi nta nibirimo. Ikaze. Ndamizero y'u Rwanda, mfite inzozi zo kwiga kaminuza kugera mu bushorishori. Ntibyoroshye, ariko nahisemo kubindwanya kandi nzatsinda. Imbere hanjye ni heza, mfashijwemo na Overseas Trust Agency. Abo nibo gusaba gufasha kubona amashuri mu bihugu bya Canada, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bihugu by'i Burayi. Bakorana na kaminuza nyinshi mu mahanga. Muri ibyo bihugu by'amahanga, Overseas Trust Agency Limited igufasha kubona akazi n'uruhushya rwo kugakora, work permit. Bagufasha kubona visa, bakagufasha guhaha imitungo hanze. Ku barwayi bashobora kuguhuza n'ibitaro ukeneye, ndetse bagufasha no kubona itike y'indege byihuse. Bahamagare kuri 0788 88 66 26 28, cyangwa ubandikire kuri email info@overseastrustagency.com. Overseas Trust Agency, because we're trusted. Œuvre complète de Bossuet. Ni gitabo gifite imitumbi 9. Bossuet wanditse iki gitabo ni umukardinale wo hambere. Amazina yose y'umwanditsi ni Jacques Benigne Bossuet. Yaba umuhereza bitambo muri Kiliziya Gatolika mu myaka y'1670 kugera mu 1772 ubwo yitabaga Imana. Ni umufaransa abivanga no kwiga amategeko ya Kiliziya Gatolika, droit canonique cyangwa se droit cano. Byose abifitemo impamyabumenyi y'ikirenga cyangwa doctorat. Ibitabo yanditse byinshi yagenderaga ku mundi bushakashatsi bwaje gukorwa hanyuma. N'inyandiko zitagiye hanze zishobora gusobanura Bibiliya. Nyinshi muri izo nyandiko ubuziri mu bushyinguro bw'inyandiko hi Vatikani, mu cyumba gifunze kandi gicungiye umutekano. Yagiye akoresha ingero nyinshi cyane zishobora gutuma abasomyi bahugukirwa byinshi babona mu byanditse mu ivanjiri cyangwa muri Bibiliya. Ariko ugasanga muri izo nyandiko ntagatifu ntabwo byinshi byasobanutse neza. Yezu cyangwa Yesu yabambwe ku musaraba birazwi. Yabambwe yambitswe ubusa ku gasozi Inyabihanga, ahantu hirengeye cyane. Kubera iki ibi ngibi? Ubundi mu butegetsi bwa Roma y'icyo gihe yakoronizaga Isirayeli, hari ubwoko bw'ibyaha bwari bwanditse mu mategeko y'Abanyaroma nyine. Ibyaha bikagabanywa mu byiciro. Hari hari nk'ibyo wakwita ibyaha byoroheje, byashoboraga gukemurirwa nko mu muryango, cyangwa se bitaba ibyo ngibyo bikajya mu nkiko ntoya.
uwakoze ibyo byaha agacibwa amande cyangwa agafungwa by'igihe gitoya. Hari hari n'icyiciro cya kabiri cy'ibyaha bikomeye. Ibi ngibi nabyo byajyaga mu nkiko ariko bitagize ahantu bihurira n'ubwami. Muri ibi byaha bikomeye twavuga nko gutuka wenda umwami cyangwa umutegetsi runaka cyangwa umusirikare, gusenya ibimenyetso by'amateka, kwica, ubusahuzi cyangwa ubugizi bwa nabi. Ibi ngibi byahanishwaga ibihano bikomeye birimo no kwicwa unyonzwe cyangwa se ugaterwa amabuye. Gusa ibyaha byashoboraga gutuma umuntu yakwicwa atewe amabuye cyangwa akanyongwa byabaga ari ibyaha byageze ku rundi rwego. Igihe Yesu yajyaga kubambwa ntabwo yari yakoze icyaha cyo muri uru rwego rwa kabiri, ahubwo Yesu yashinjwe icyaha cyo ku rwego rwa gatatu, ari narwo rwego rwa nyuma rw'ibyaha byashoboraga gukorwa ahangaha mu bwami. N'igihano yahawe n'abaromani nicyo cyari igihano wakwita icya nyuma, kugumura rubanda mu bwami bwa Roma, gushaka guhirika ubutegetsi bw'umwami w'abami. Icyo gihe bwayoborwaga n'igihangange Auguste cyangwa se Augustus. Kugumura rubanda, kwangisha abaturage ubutegetsi, guhamagarira abantu imyigaragambyo, gushinga ubwami bushya muri Roma hagati, kugerageza guhirika ubwami. Ibi byari byaha ndengakamere ku buryo muri Roma wakoraga ibi byaha yagombaga guhanishwa igihano kiruta ibindi byose cyo kwicwa ariko amanitswe ku musaraba. Kubera icyo yagombaga kubambwa ku musaraba ari nabyo Yesu cyangwa se Yesu yakorewe. Ubundi muri Roma bizeraga ariko kubamba abantu ku musaraba byari urupfu rwumvikanyweho mu mategeko yego ya Roma, nyuma yo kubisesengura neza ngo basanze ari rwo rupfu rwababaza umuntu wakoze icyaha kandi rukamubabaza by'igihe kirekire. Iyo umuntu yabaga amaze kubambwa ku musaraba, bamaze kumutera imisumari mu biganza no ku maguru, umuntu agiraga uburibwe ndengakamere uva mu biganza no ku maguru ahantu yatobaguwe, kandi birumvikana yuko umuntu asa naho arereta ku giti aho amanitswe. Ni ukuvuga yuko mu yandi magambo ibikomere byo ku maguru no ku maboko byabaga byiyongera buri kanya. Gusa ibindi bice by'umubiri bikaba ari bizima. Umubiri w'umunyacyaha wabaga urambuye neza ku musaraba, ku buryo ibihaha ndetse n'umutima by'umuntu wakoze icyaha uri ku musaraba byo byabaga bishobora gukora neza cyane, agahumeka hafi nk'uko yahumeka mu buryo busanzwe adahanwe, n'amaraso y'umubiri we agatembera hafi y'uko byagenda atabambwe. Inyama zo mu nda zabaga zisa naho zikora akazi kazo nk'ibisanzwe. Ku muntu uri ku musaraba, uretse uburibwe bw'imisumari iri mu biganza no mu mubiri, wenda n'ubwonko budakora neza kubera yuko aziko abambwe, ariko inyama zo mu nda zose zabaga zikora nk'ibisanzwe. Byatumaga umuntu muri bwa buribwe bw'igisoryo ashobora kumara nk'iminsi itatu cyangwa se ine ari ku musaraba kandi ari muzima. Ni ukuvuga yuko uburibwe bwamaraga nk'igihe cy'iminsi itatu cyangwa se ine umuntu atarapfa, kandi nyine yumva yuko ari guhanwa. Muri iki gihe umuntu ari ku musaraba nibwo umuntu yumvaga neza icyaha yakoze ko ari ndengakamere, ku buryo baramutse bamukuyeho kubw'imbabazi atazongera guhirahira gukora bene iki cyaha ukundi. Ikindi yagombaga kuba akabarure ko ari umuntu wakoze icyaha nyine kibereye bene icyo gihano. Hari benshi bajyaga bagirirwa nk'imbabazi ku mategeko y'ubwami bakamanurwa ku musaraba hashize nk'iminsi nk'ibiri. Yamanukagaho ari igisenzegeri birumvikana ariko kiri muzima. Kukubamba ku musaraba ubundi byari nko kukwica wumva kandi ukicwa by'igihe kirekire. Iyo bashakaga yuko umuntu amara igihe kirekire ku musaraba, abashinzwe guhana bakuzaniraga kenshi ibinyobwa birimo nk'agasukari, ukajya usomaho kenshi kugira ngo utagira umwuma ukabije ukaza kukwica bwangu. Buri gihe kubamba umuntu mu bwami bwa Roma byari bifite inyungu ebyiri ku butegetsi n'ubucamanza. Icya mbere, guhana bihanukiri wakoze icyaha kandi akazajya gupfa yamaze kubabara neza yumva neza uburibwe n'ubukana bw'ikosa yakoze. Naho icya kabiri kwari ugutanga agasopo ku muntu wese wahirahira gukora nk'ibyo byaha. Iyi niyo mpamvu nyamukuru Yesu cyangwa se Yesu kimwe n'abandi banyabyaha icyo gihe babambwaga ku nzira. Ku nzira ni ukuvuga ku muhanda ahantu hanyurwaga n'abantu benshi cyangwa se ahantu hirengeye ku gasozi.
hejuru cyane aho abantu bose bashobora kureba. Iyo bamaraga kukubamba mu guhaga sopo undi muntu wese wabitekereza, bashyiraga icyapa hejuru yawe cyanditseho icyaha uregwa cyangwa icyo wakoze. Nko kubwira rubanda ngo uyu muntu mubona ntabwo ari kumubeshyera, yakoze icyaha kiremereye kuri uru rwego, niyo mpamvu ahawe iki gihano. Ni impamvu yatumye Yesu cyangwa se Yesu Kristu bamwandikaho ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Cyari icyaha mu by'ukuri kwita umwami w'Abayuda, kandi bisanzwe bizwi yuko Yuda ari agace ka Isirayeli iri muri koloni y'ubwami bwa Roma. Ibitabo byinshi ntabwo bihuriza ku mubare runaka w'abantu babambwe muri icyo gihe cy'ubwami bwa Roma. Ariko iki gitabo turi gusoma cya Oeuvre complète de Bossuet kigenekereza yuko ku ngoma ya Augustus wenyine Roma habambwe abantu bagera ku 400,000 bazira ibyaha nk'ibi ngibi byo kugumura rubanda no gushaka guhirika ubutegetsi. Gusa hari n'abantu babaga barananiranye bagakora nk'ibyaha by'ubugambanyi cyangwa bakananana mu bundi buryo, nabo bakabambwa. Ntimuyazi amabanga abiri yabambanywe na Yesu. Kubambwa kandi byabaga ari urupfu rukojeje isoni uwaruhawe. Yabaga yambuye icyubahiro cyose n'ubumuntu bwose. Kubera yuko uwabambwaga, amategeko yategekaga yuko nta kintu agomba kuba yambaye. Muzabona kenshi ibishushanyo bisa n'amafoto ya Yesu cyangwa se Yesu yabambwe yambaye igisa n'urubindo rutwikira imyanya y'ibanga. Muri iki gitabo ntabwo ariko bimeze. Bossuet avuga yuko Yesu cyangwa Yesu yabambwe buri ameze uko yavutse. Igihe cyose Yesu cyangwa se Yesu yamaze ku musaraba kugera apfuye, ntabwo intumwa ze zigeze zihagera na gato. Hakurikijwe inyandiko za Bibiliya bivuga yuko Petero ubundi wasaga naho ari we ukuriye abandi mu ntumwa, yaherukaga kubonana na Yesu mu gihe yari akiri mu nkiko. Ibintu bikiri mu nkiko bitaranasobanuka neza, inkiko zitarabona ibimenyetso bihagije byatuma bakatira Yesu urupfu. Iki gihe baherukana nibwo Petero yamwihakanye ahita anagenda ubwo ntibongeye kubonana. Ibijyanye no kuba Petero ari hakanye Yesu ngo binaba inshuro eshatu zose biri muri Bibiliya. Mariko 14:66. Haragira hati, ubwo Petero yari akiri hanze mu rugo haza umwe mu baja b'umutambyi mukuru, aravuga ati uyu nawe yari muri bo. Nawe arabihakana ati ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo rwose kandi simbyemeye. Petero arasohoka, ageze mu bikingi by'amarembo inkoko irabika. Umuja amubonye aheraho yongera kubwira abahageze aho ngaho bati uyu nawe ari muri bo, nawe yongera kubihakana. Hashize umwanya muto yahagaze aho ngaho bongera kubwira Petero bati uri uwo muri bo rwose kubera yuko uri umunyagalilaya. Nawe atangira kwivuma no kurahira ati sinzi uwo muntu muvuga uwo ari we. Petero amaze kugenda, ibyakurikiyeho ntabwo yabimenye. Gusa arabizi neza yuko bidashobora kuba byiza nubwo byagenda gute. Kwihakana Yesu babanye wari umuntu we wa hafi, yanashinze gucunga ikipe y'abantu 12. Muri iki gitabo bifite igisobanuro kimbitse cyane ku mpamvu zatumye nta yindi ntumwa yakandagira ahangaha Yesu yararimo abarizwa mu nkiko. Kugera nubwo abambwe kandi bari inshuti zikomeye ndetse inshuti magara yari yaratoranyije we ubwe. Ubundi ibyaha Yesu yashinjwaga byari ibyaha bikomeye nk'uko twabibonye, ibyaha by'urwego rwa gatatu mu bwami bwa Roma. Nta wundi muntu rero wari kwifuza gushinjwa bene ibi byaha bimeze gutya. Bijyanze bikunze bizwi neza yuko bigomba guhanishwa igihano cy'urupfu. Muri iki gitabo handitswemo yuko intumwa zibonye Yesu afashwe zumvise yuko nazo zigomba kuza gufatwa byanze bikunze kandi zigakurikira Yesu nazo mu kwicwa. Izi zagiye inama yo kujya kwihisha ahantu mu cyumba cy'ibanga. Bivugwa yuko Petero ariwe washakishije icyumba cy'ibanga bashobora kwihishamo, hakaba n'amakuru avuga yuko bagikodesheje. Niba Yesu bakoranaga yari macirwa urubanza kubera ko yashatse kwiyita umwami, nta kabuza yuko abo barimo bakorana by'icyo gihe nabo bari bakomeye gutyo wakwita nk'abakozi be, nabo bagombaga guhanwa kubera yuko bashyigikiye uwo mwami wiyitaga umwami. Ndetse ahubwo benshi muri abo ngabo bashoboraga no kuba abanyabyago kurushaho kubera ko bemeye kuyoboka inyigisho zitwaga iz'ikinyoma. Icyatumaga bibakomerana cyane nanone nuko bari barasize imiryango yabo, birirwaga bagenda bakarara bagenda nta kindi kintu bakora. Inyandiko zigaragaza yuko benshi muri abangaba bari bafite akazi
bamwe bari abantu basoresha imisoro ya leta abandi bagakora imirimo isanzwe y'ubuhinzi n'ubworozi hari n'abari abarobyi b'amafi benshi muri abo ngabo bararobaga bari bamaze imyaka hafi itatu nta muntu ugira amahaho atahana mu rugo rwe bari barabaye nabo nk'ibicibwa mu miryango yabo bamwe na bamwe kuba bashinjwa rero ibyaha nk'ibi ngibi byashoboraga no kugira ingaruka ku miryango yabo kubera yuko kwemera kwifatanya n'umuntu umeze nk'uyu nguyu mu bwami bwa Roma ubwo nawe byari kukugira ingaruka ikindi n'abantu bafatwaga nk'inzererezi ntabwo byari byoroshye gusubira mu miryango yabo ngo bagende bavuge bati nimutubabarire murabizi rwose nimutubabarire twaribeshye wa muyobozi wacu ubu ngubu agiye kwicwa natwe turashakishwa gusubira mu muryango uvuga nk'ibi ngibi byateye isoni intumwa nyinshi uko ari 12 ahubwo mu yandi magambo izi ntumwa 12 zari mu mayira abiri umwanditsi Bosuwe avuga ko igihe izi ntumwa zaba zaragize ubwoba bwinshi cyane mu gihe zamaranye na Yesu ari igihe zihishe muri iki cyumba mu nyubako runaka yibanga bategereje kumenya ikigiye gukurikiraho niba Yesu ari bwicwe cyangwa se ari buze kugaruka ari muzima icyo gihe ngo buri wese yahindaga umushyitsi nta nuvugana n'undi icyari kinateye ubwoba kurushaho ni ukuba ubundi zintumwa zari umubare 12 intumwa 12 uyu mubare ntabwo abantu benshi bawutekerezaho ariko mu bwami bwa Roma wari usobanuye ikintu kinini cyane mu rubanza rwa Yesu ubundi Yesu cyangwa Yesu atoranya intumwa yatekereje cyane ku miryango 12 igize ubwoko bwa Isirayeli babana 12 ba Yakobo bamwe yabyaye bakaza kuba abo umugisha iyi miryango ubundi Roma yari yarayitatanyije kugira ngo abanyayisirayeli bataziremamo udutsiko bakabahirika ubwami bwa Roma cyangwa se bagahimba ubwami bwabo rwagati muri Roma kumva yuko rero hari umuntu urugero nka Yesu ushobora kuza agatangira guhuza iyi miryango mu buryo ubwami bwa Roma butazi byari umwaka kuri we noneho uyu muntu akaza avuga yuko ari umutware w'ubwo bwami yarangiza nawe akavuga yuko ari umuyobozi mukuru ariko agashyira abandi bantu bagomba kumufasha aba batware kandi birumvikana yuko buri muryango wagombaga kugira umutware uhagararira noneho hakaba n'umutware mukuru ari we Yesu nyine mu rukiko imbere ya Pilato ngo Yesu baramubajije bati kubera iki utahisemo intumwa 9 cyangwa ngo uhitemo 14 cyangwa ngo uhitemo 7 ibi ngibi ntabwo byanditse muri Bibiliya ni mu gitabo cya Bosuwe umubare 12 ngo bawutinzeho cyane mu rubanza Yesu ngavugaga yuko ari intumwa y'Imana yoherejwe mu isi kuvuga ibijyanye n'ubutumwa bwiza ngo ntabwo ibintu byamugenzaga byari gushinga ubwami bw'isi muri Roma ibi rero ngo ntabwo byari gutuma urukiko mu by'ukuri rumwumva kubera yuko ibyo bintu yavugaga ntibyari gusobanura neza impamvu yo gushinga intumwa 12 buri bwoko cyangwa se buri muryango ugiye uhagarariwe haraho ngo bamubajije bati niba warashakaga kwigisha ivanjiri ntagatifu kubera iki watoranyije intumwa zitazi iby'ivanjiri na gatoya benshi muri izi ntumwa Yesu yari yaratoranije ari nazo zamuteye ibibazo mu gihe cy'urubanza mu rukiko ubundi barabarobye benshi bari bazwi yuko baroba ku nyanja ya Galilaya barobaga amafi bakajya kuyagurisha mu masoko bagatunga imiryango yabo gutyo nako kazi bakoraga ibintu by'iyobokamana nta kintu n'iki na kimwe bari babiziho kandi nanone iyobokamana yari isanzwe muri Yerusalemu no muri Isirayeli muri rusange yari Judaism rimwe mu mayobokamana ashaje kuruta andi mu isi Roma yemeraga iyobokamana rya Kiyahudi ariko nanone Roma yagenzuraga cyane iby'amasengesho y'Abayahudi kugira ngo atagera aho ngaho akaba yagambanira nk'ubutegetsi bwa Roma barabicungaga cyane mu ntumwa zose zatoranyijwe nta n'umwe waruzwi mu b'imbere cyane basobanukiye inyigisho za Kiyahudi ibi byashyize Yesu ku gitutu mu rukiko igihe yabazwaga bitera urujijo cyane ubwami bwa Roma bibaza impamvu Yesu arimo abeshya yuko intumwa ze zari abantu b'Imana bagomba gufatanya kwigisha iyobokamana kandi mu by'ukuri atari abantu bazwi mu iyobokamana rya Kiyahudi ahubwo benshi muri abo ngabo ari abarobyi abandi ari abakoresha b'ikoro mu rukiko bati kubera iki Petero igihe hari amagara cy'umurobyi w'umunyamahane
aricyo wahaye guhagararira izindi ntumwa wari wabuze undi. Ubutegetsi bw'izi ntumwa ubundi bwari bushingiye ku bantu batatu. Abo bantu nabo ni Yesu wabatoranyije ubwe. Yatoye Petero, ahitamo na Yakobo hamwe na Yohani. Abangaba babiri, Yakobo na Yohani barabavandimwe. Ise yari igihangange unazwi cyane witwa Zebedeyi. Zebedeyi bari bamuzi benshi kubera business ye yo kuroba no kugurisha amafi. Zebedeyi yari umugabo w'umugore witwa Salome. Uyu Salome ivanjiri imuvuga inshuro imwe gusa, aho yari mu bagore batatu bagiye kureba umwami Yesu bari kumwe na Maria Magdalena hamwe na Maria nyina wa Yakobo. Aba bagore uko ari batatu bigeze no gusanga Yesu ku musaraba igihe yari atarapfa. Ni inshuro yonyine Salome avugwa muri Bibiliya. Ni we nyina wa Yakobo hamwe na Yohani abari intumwa za Yesu. Abo ngabo babiri rero bari bakuriwe na Petero mu bijyanye no kuyobora izindi ntumwa 12. Aya masano ya bugufi rero nayo agenda yisubiramo kenshi ku bantu begereye Yesu. Nabyo byatumaga ubwami bwa Roma budashobora gushira amakenga uku kwishyira hamwe no gukora igikundi. Byari bigamije ikibi ngibi. Ubwami bwa Roma bwarabyibazaga cyane. Hari harimo nk'ibintu byinshi byatumaga ubwami bwa Roma bugira amakenga kuri Yesu cyangwa Yesu n'intumwa ze 12. Petero, Pierre, witwa intumwa nkuru, ubundi ntabwo iringiri ari ryo zina rye rya nyaryo. Amazina ye bwite yari Simeon Bare Yona. Simeon bagakunda kuyinduramo Simoni kubera yuko ryari ryarakuwe mu kigereki cyo hambere, akaba umuhungu wa Yonasi. Nyamara Yesu agiye kumugira intumwa kugira ngo azanayobore bagenzi be, yabanje kumuhindurira amazina amuhimba Petero cyangwa Pierre. Izina Petero Yesu yari mwise arivanye mu ijambo ry'ikigereki rya kera ryitwa Petras. Petras bikavuga ibuye. Usomye neza inyandiko nyinshi zo hambere, ntabwo ubundi Petero yiswe ibuye ngo kubera yuko yari agiye kuba umusingi wa Kiliziya nk'uko Yesu cyangwa Yesu yaje kubimwegurira nyuma. Ku ikubitiro izina ibuye Petero cyangwa se Pierre yaryiswe kubera yuko Petras mu Kigereki niwe ryo mu gasozi rigaragara nk'irikomeye. Ariko kubera impamvu runaka z'imihindagurikire y'ikirere cyangwa imiterere y'isi, nk'amazi menshi, ubukonje bwinshi cyangwa umuyaga mwinshi, rikaba ryatangira kuvungagurika. Ubundi bene amabuye bayita le sable mouvant. Nuko nguku Petero yitwaga nawe ari kumwita sable mouvant. Iri buye ushobora kurisanga ari buye uyu munsi, ariko wazagaruka nka nyuma y'igihe kirekire cyane ukazahasanga ahantu hari buye harunze umucanga. Mutangiye gutekereza ukuntu bene iri buye riba rimeze. Uyu niwe Petero wa nyawe Yesu yahimbye izina ibuye, niryo we yavugaga le sable mouvant. Uguhindagurika kwa Petero no gucika intege bitewe n'ibihe runaka nk'iri wenyine rya sable mouvant rishobora guhinduka umucanga kubera ibihe kandi ryari ibuye. Umwanditsi w'iki gitabo avuga yuko binagaragara ubwo mu bihe bya mbere byo gufata Yesu, Petero arwanya inkundura ikomeye cyane kugira ubwo aca ugutwi umutambyi waruje gufata Petero. Nyamara nyuma ibintu byatangiye gukomera, ayobora abandi kujya gushaka ibyumba by'ubwihisho kugira ubwo ariwe washatse cyangwa wakodesheje icyumba bihishamo mu gihe Yesu yararimo acirwa urubanza. Uyu Petero ni nawe waje kwihakana shebuja inshuro eshatu zose kugera inkoko ibitse. Mu gusoza iki gice reka tuvuge kuri Pasika, ari nawe nyirabayazana yatumye ubwami bwa Roma bunanirwa gushira amakenga burundu burarakara, busanga icyemezo gikwiye ni ukubamba Yesu. Hari kuwa gatanu ubwo Yesu yaherekezwaga n'intumwa ze ngo bajye i Yerusalemu kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika. Nubwo havugwa Yesu n'intumwa ze gusa, ariko abanditsi benshi bavuga yuko bari baherekejwe n'abandi bantu benshi cyane. Igikundi cyari igikundi kinini kirimo abandi bantu bari basigaye bakurikira inyigisho za Yesu. Mu ntoki zabo hafi ya bose bari bafite amashami y'imikindo mu ntoki, abandi bafite amaturo ataremereye bashobora gutwara mu ntoki cyangwa kwikorera ku mutwe byoroshye. Igisobanuro cya Pasika mu mihango y'idini rya Kiyahudi kigaragara mu nyandiko za kera z'imuka Misiri. Kwizihiza Pasika muri icyo gihe kwari ukwiyibutsa isozwa ry'ubucakara Isirayeli yamazemo imyaka myinshi cyane mu Misiri. Isirayeli icyo gihe yari ifite guverineri wayitegekaga ariko agakorera ubwami bwa Roma.
w'icyo gihe muri yo pasika yitwaga Poncier Pirate. Poncier, Ponciane cyangwa Ponciano. Poncius iryo zina, Pirate cyangwa Pirato. Uyu Pirate yari umuntu Roma yizeraga cyane. Yaramushyize muri Isirayeli nk'umuntu ugiye gutegeka agace kadasanzwe kari strategique. Byari bizwi neza yuko Isirayeli igira imico n'imigenzo bya Kiyahudi kandi bishobora gutandukana cyane n'imigenzereze n'ubushake bwa Roma. Ku buryo hagombaga kuyoborwa n'umuntu utajenjetse ugereranyije n'ubundi bwami bwa Roma bwose Isirayeli niyo yari umwihariko. Pirate rero cyangwa Poncio Pilato niwe bahaye aka kazi. Yesu icyo gihe yari yaramaze gushyirwa ku rutonde rw'umukara n'ubutegetsi bwa Roma, blacklist. Bandika yuko ari umuntu ukwiye gucungirwa hafi kandi akirindwa kubera ko ashobora kuzanira ibyago ubwami. Ntabwo ari umuntu uzwi imbere, ariko yagiye amenyekana kubera guhuza abantu benshi akabigisha inyigisho zabaga zihabanye cyane n'ubushake bw'ubwami bwa Roma. Pirate ubwo abonaga isinda riyobowe na Yesu ririmo n'intumwa ze binjira mu murwa mukuru Yerusalemu baje muri Pasika. Mu busesenguzi bwe nk'umuhanga, Pirato wahawe izi nshingano yabonye ko atari Pasika gusa ibazanye. Raporo yakozwe na Poncier Pirate ayiha ubwami bwa Roma yavugaga yuko nubwo ari itsinda rigari rije mu gikorwa cy'iyobokamana rya Pasika, ariko ngo abirebye neza arabona ikintu cya mbere kibazanye ari ugucengeza amatwara mu baturage bakaba bagumuka cyangwa se bakagenzura umurwa mukuru w'ubutegetsi bwa Isirayeli mu butasi buhambaye kugira ngo bazabone uko bahashinga ubutegetsi bwabo bwite. Mu busanzwe ntabwo ubwami bwa Roma bwafataga Yesu nk'umuntu w'igitangaza ku buryo wenda bamushyiraho nk'ingenza cyangwa amaperereza menshi. Yego, yarigishaga abantu benshi banamuzi, ariko ntabwo byari bigeze ku urwo rwego. Ariko uyu mwanditsi avuga yuko nubwo byari bimeze gutyo, nanone ntabwo ubwami bwa Roma bwari kumuha andi mahirwe ngo arushaho kuba umuntu w'igitangaza. Kumuhagarika byari ngombwa. Bagombaga gukumira buri kintu cyose kandi hakiri kare. Uyu mutegetsi Pirate mu bushobozi bwe ngo ahise yohereza raporo ku bwami bw'abami, ababwira yuko kwinjira muri Yerusalemu kwa Yesu n'abapagasi be nk'uko bitwaga ngo ari igikorwa cy'ubushotoranyi ku bwami bwa Roma. Ahangaha ngo yavuze yuko abona ikintu kibazanye mu by'ukuri atari ukwizihiza Pasika nk'uko bisanzwe, kubera yuko baje ari igikundi cy'abantu bishyize hamwe kandi basanzwe bashinjwa ibyaha byo kugumura rubanda. Pirate rero ngo muri raporo yavuze yuko bigomba kwitonderwa cyane kubera yuko ngo batagenzuwe bashobora gukora ibara mu murwa mukuru. Pirate nawe ubwe akimara kohereza raporo ngo yaje yihuta azanye n'ifarasi. Yaraje gukurikirana buri gikorwa cyose gishobora gukorwa n'iri tsinda ry'abantu bayobowe na Yesu. Kwinjira muri Yerusalemu baje muri Pasika ni kimwe mu bikorwa byahise byandika izina rikomeye cyane mu mateka ya Yerusalemu yose. Icyo gikorwa gisigara no mu mateka kubera uburyo binjiye ari benshi cyane kandi mu buryo budasanzwe. Ibi ngibi byabyaye uburakari bikomeye cyane mu bwami bwa Roma. Batangira kubona Yesu n'igikundi cye nk'abantu bateje impungenge n'imidugararo ku mutekano w'ubwami. Uhereye icyo gihe Yesu n'intumwa ze batangiye kujya mu mazi abira. Kugira n'ubwo ubwami bwa Roma bufashe icyemezo cyo guca intege iri tsinda, basanga icyaba cyiza ni ukwica urihagarariye. Uwari urihagarariye birumvikana ni Yesu cyangwa Yesu. Mu gice cya kabiri tuzakomeza gusoma Evre Complete de Bossoe. Turebe uko yishwe n'uko byakomeje kugendekera izi ntumwa nyuma. Nazo zikaza kubyara amatsinda y'amadini n'amatorero kugera uyu munsi, tubona yabaye menshi kuruta umucanga w'umunyanja wa Mugani. Ibihe byiza, mukomeze mukurikira ibiganiro byacu kuri Gentil Jadeo Official. Iki gitabo tuzagikomeza ubutaha.